Los mira o sonríe, Nasohoka akandeba akamwenyura, ndamenya ko yankunze. no mires. Cuéntame algo, Roy. Ngaho gira inkuru nganiriza. Hola, Elena. Niya nyogokuru wawe, himba inkuru ubunganiriza nyine, abone ko turi kuganira. Está bien en casa. Ari gusohoka n'ubundi asohoka. En la casa y cuando lo vamos. Umukobwa yasohotse ntiyanamureba, ntiyanahindukira. Uyarebye abona umukobwa asohotse atanamurebye. Yari yavuze ngo nahindukira akandeba akamwenyura, ndamenya ko yankunze. Yasohotse atanahindukiye. Cyo. ¿Pero qué ha pasado? Bigenze bite? Es que ni nos ha mirado. Nta nubwo yahindukiye ngo ndebe. Bueno, seguro que se ha dado cuenta, pero esa mujer era la esposa del señor Ese ubundi ntabwo ubona ko uriya umugore wa Polignac? que está casado. Afite umugabo. Kuki uri kumutereta? Urumva yakwemera gute afite umugabo? Su caso, ¿eh? Como Ahari menya nikomeje cyane. por ella, como todos los hombres. Cyangwa ngo sinze ngo nce bugufi cyane nk'utundi tugabo tumutereta. Eso que somos una pareja homosexual. Cyangwa se kubera waje unyambira unsomasoma, yaketse ko ndi umutinganyi. Aspaviento, Roy, cuando has entrado. Ukinjira umuryango wabanje urakabya, urabitindana. Ya, pero es que Urandeba nk'ubonye Madonna wakigoryiwe. unos amigos que no se ven desde hace tiempo. ¿Y se puede saber a qué ha venido eso de los trenes? Ubundi kuki wansomye bize eshatu? Están aquí en Francia. Pero Kuko mu Bufaransa basuhuzanya abagabo. yo francés es hasta raro, joder, dos españoles. Twebwe ntabwo turi Abafaransa, duturuka muri Esipanye. Wakigoryi, waje uransoma inshuro eshatu kandi umukobwa arabizi. Grado plutonio. Acabamos de destrozar esta relación. Umubano wanjye n'uriya mukobwa urawangije. Vous avez oublié votre livre sur le Wari wibagiwe igitabo cyawe. Ibitabo se akunda no kubisoma, ashaka asoma amacupa. Uyu Paul, yarababaye. Bwarakeye.